Inshuti namwe bakunze reka twongere kandi kubashimira kuba muduteze amatwi aho twumva aha umusaza wacu adusobanurira ku bijanye n'itangira cyangwa se ubuhanuzi bw'igisirimba. Kuri none dufite abantu benshi urubyiruko tudasobanukiwe amateka y'igisirimba cyangwa se cyavuye he, hariho benshi barabyina ariko tutazi aho cyatangiriye. Ese urashobora kutubwira igihe cyatangiye n'uburyo cyaje? Turabona indirimbo za Makiza twarimo yari wa Kovu, nyuma twazaturimba indirimbo z'ikirundi zo gushimisha ariko ari ikirundi, na Bibiliya twazaga dukunda gusoma ikirundi. Nibyo ikirundi cyabanje iwacu twaturimba, nyuma ikinyarwanda cyageze ejo bundi mu myaka ine yakurikiraga, ariko indirimbo zo gushimisha ni ikirundi. Indirimbo Wokovu yari imwe, kuko iburundi Wokovu yacu ni iwabo n'abapentekoste babaga iburundi n'ahandi bantu ndiko babaga mu basenga abandi bakaba iburundi, nibo bafunguye iburundi no muri Kongo. Ubwo basigaye bitwa basepaki. None igisirimba cyaje kwinjira mu igisirimba ngo kise twama tubimenya twibwa twarabibwiye, kandi icyo gisirimba ntigifite ntabwo gifite ntacyo cyazanye kirusha indirimbo twarimbaga duhagaze. Oya, ndetse ikimenyi twarimbaga tukuzura Mwuka Wera, kandi twaturimba kuyitimenyi n'indirimbo. Ariko igisirimba bitandukanye n'ibi ngibi, ishamurashamura n'iritime yabo. Ese ko tubona bamwe mu babyina igisirimba buzura umwuka, ese uwo mwuka urawugereranya gute n'uwakeumurimo wa Mwuka Wera? Umurimo wa Mwuka Wera kuvuga kundi ntawuzi uwo wisobanura ngo ubicokore, kuko utazi iyo Mwuka Wera ari kwa mwana wawe, ariko Mwuka Wera ni ariko rero abawuzura abawukora abawuzura twabarebaga bamaze bari hanze batarikore twamukurikirana uyu muntu ukamenya Mwuka Wera Mwuka izo ndirimbo bavuga n'ibindi bijyabaga cyane cyane aho tuvugira ni ku bijyanye n'urubyiruko rwa none. Hariho imbyino zimwe z'ibisirimba tubona zigenda zigaruka zirimo zo harimo zimwe zo kwiterera kwigaragura kuri Rutare. Ese Rutare ko ari ahantu hejwe ari ahantu hera tuvuga ko hejejwe icyo gihe cya kera hari uwari uhanguriwe kuyigaragurira cyangwa se kuhasohokera kuri ya Rutare? Umuntu wahajyaga ni we wavugaga ubutumwa. Umuntu wahajyaga kuri ya Rutare ni umuntu waririmbaga n'aho ngaho, ariko nta wundi muntu wera wirabura wajyaga kuri ya Rutare ngo ajye kubavugira inama. Nta muntu wahagiye adafite uruhushya rwo kuhajya, barakubahaga. Ni ukuvuga ko ni irihe tandukaniro, cyane cyane ndashaka kumenya cyane cyane itandukaniro, kuko ibikorwa ni byinshi. Hariho umuntu uhaguruka akaka mikorofone cyangwa se akaka mikorofone umupasi uri kuvuga agasaba ijambo asaba ijambo. Ese iyo utaratibu cyangwa se ubona ari ugusuzugura cyangwa se ubona ari ibintu bitarimo? Nta muntu witerera gusa ngo apfe kwamba yitokeze, yasabaga bakamushyira ku muryango. Twumva naka afite icyo avuga, ara afite umuhamya. Twumva naka yasabye indirimbo akayiririmba, ariko uko akagenda kuri Rutare apana kwamba abo kuyiterera abivugiye. None ni izihe nyigisho ushobora kuduha twebwe urubyiruko
umugwano cyangwa se itorero rya none n'itorero ry'ejo hazaza. Itorero ry'ubu ngubu ni ukwitangira ngo cyatwike ibyera. Cyatwike ibyera turabisoma ni umucyo, niho hatuzatuba umucyo wo gukora. Kandi mu byatwike ibyera harimo imbaraga. Bisaba ijambo ry'Imana rikagufata. Je suis un peu plus de temps.